ariko sista natuzane kandi kandi kwitwa umwicanyi ndabizi ufite agahinda nanjye ndagafite yego nawe ufite ibara rukomeye mu rupfu rwa Debora ariko ntibivuze ko ari we wamwishe ziko umusaza we yari afitanye ngo ngenishe mushikiwe ibyo ndabyumva yabivuganye agahinda ariko umujinya nushira azatuza gerageza wihangane rwose gusa muri iyi si twese niyo nzira papa wacu ntakiri ihangane rwose bikomeza kwibuza amahoro y'umutima ihangane ife ihangane ikibabaje ni uko byose rira cyane ngo ni green kiri kuza mu mutima kimeze nk'uko bakigata ariko umva kedi sibyo birano ntabwo byari byoroshye ni ibintu bisaba gukomera kuko udabasha no gukomera umva ntabwo bipfa gukunda ariko nayo ikintu cyambabaje kugira ngo ugende na n'ubu ndibaza kugira ngo umuntu yifate gutya ariko buri mana yanjye uwanyereka iyo mbwa ngo ni mbwa akazi ngo ni girine nayo umva weho wigira uburakari cyane sibyo kuko biriya byarabaye yego byarabaye kandi iyi si turimo uyu munsi urashaka ejo ukarira kandi nabwo n'uburyo byose biba abaguhiga nabo bari benshi yego ahubwo weho komera kumva oya ngereka nkubwira njye buriya na mushiki wanjye nzamuhorera ubuse ni ubuze gukora gute ubwo wowe nushaka kwishyira mu mazi abira weho oya njye nanabamukurikiza ni ukuri kuko akibaza umva nkubwire igihe bahereye umva nkubwire we n'uburakari ufite tuza kumva babarira wawe tuza weho uri kunyumva nahuye ngo ibingibi bibaho zumva bibaho kandi nubwo bizanashira uyu munsi nshobora kuba nishimye weho ubabaye nanjye uyu munsi nkababara ejo ukishima ariko nyine uko byagenze ubwo ni uko nguko akibaze igihe bahereye ajya mu bitaro ibyo byose reka ndabizi sibyo ariko n'ubundi kurakara ntacyo byamara nuvuga ngo uzihorera niwihorera niwe ureba akagufata urikumva oya igihari ngiye nuko ntabwo nabahereza nzihorera kandi biriya bintu bizabagaruka mba nkubwiye urikumva urikumva neza ndi inshuti yawe kandi amagambo ngiye kukubwira ni numva ngo hari ibintu byakubayeho ntuzamamagare ngaho mbwira ndumva twese tugira ibibazo bitandukanye yego yego kandi aho guteza ibibazo bigira ute urabikemura nabo bafite ibizababaho binarenze ibyabaturutseho biri kumvikana kubaho kuri iyi si uri kumva ni ukwihangana nutihangana isi izakubona ahubwo wewe ariko buriya wenda reka ibiganza byanjye mbigire ibyera ariko basi hari inzego zibishinzwe nta mwana agomba gukiranuka nanjye si uko kuba nica ngaruko nishimye sibyo nanjye mfite agahinda biri kumvikana ubu noneho nanjye ngiye kukubwira umujinya mbafitiye gusa nkamubwira ukumva ngiye icyo nkubwiye cyo ni uko ugomba gukomera yego murakoze ntuzihite ugenda Niko, umva se, umva. Nisugiye.
Emi, nkuru ya Yves. Se Yves, ntabwo uzi ko umudamu we yiyahuye muri ino minsi. Yari yiyahuye se? Ntabwo kwesha, yari we yaranapfuye kabisa. Salama Emi. Salama Peter. Salama Emi. Uri iminsi ra? Cyangwa ukora ni neza. Ni gase mani Emi. Yataba yansuye nyine pe. Kabisa urarenze mani. Uburyo twiganye kera uri indage sinzi uko wabasha kwigondera inzu nk'iyi pe. None nuze mani n'utubati, amaparafo hejuru. Urarenze kabisa. Uramushinya guri. Ubu ni inzu nk'iya yigondewe uko umuzo. Kuki abantu b'umwese mufata nk'itari tafite cyo yishobore? Ese ubundi nturi indage? Muri indage? Ni indage ate se mwana, kandi ubona yarabashije kuva mu bukene. Mwana, ibya dono ntiwabyishinga, none ko yabaye. Nabaye niko nabaye ibiki. Rero, ibyo umuntu umiriye noneho nta kandi arenda kurahira. None se ari kuvuga ngo uri indage, ntacyo wishoboye, kandi mbona ufite icyo ugezeho mwana, kubera iki? Mbarize nanjye. Gusa ubona utari indage mwana, umuntu nk'uyu nguyu baramufata bakamugira imbwa irindungu. Ndetse batusuzuguye. Nese Yves niba ataragusuzuguye kubera icyo uri hano. Ya nyine aha ni kwa Yves. Ni kwa Yves, nese nyine urumva atarakubonye akakugira imbwa irindungu gogo. Bibaho se. Bitaba ntibibaye, byanabaye. Ndese ni gute bone numvisemo Yves kandi nzi ko nyewe wantumiye ngo nze ndebe aho uba iwawe, none hajemo Yves, gute hajemo Yves. Ndese ko Yves urabizi neza ko ifatwa turi inshuti byamubayeho byose murabizi. Yansize aha ngaha namusigaje kandi ntabwo ndabyanga inshuti yanjye, nawe rero byumvise nawe. None ibyo umuntu umiriye ni komedi ndagasa. Ndetse n'ibyo umuntu umiriye mani bwamuzana ko kantu nyine tukamenya. Si dukina komedi usibye ko tuvugisha ukuri. Pasi tano kiri wanjye peti. Ndi wawe. Tano kiri wanjye kabisa. Ndi kwa Yves ukava aho usebera imbere y'inshuti yawe. Nta karakaraka ntibishoboka. Ndetse wakanye ko atari kwa Yves. N'ubundi muri make hagamijwe iki? Hagamijwe iki? Nakubwire ntakubona. Cya Peter. Nta kundi nyine urakoze. Katikani ni umurezi ari we tanori tu. Mwana wese nyirukana utampaye na kawa. Hari n'abakundi. Cyangwa ngo mwana reka mubwire. Mu buzima bwawe, ujye ugerageza kubaho uzi icyo uri cyo. Nujya utumira umuntu, ujye umanzunanye imyemerere ye. Utazasanga utumiye umudive ari umutobe. Cyangwa se umurokore amafanta. Noneho ukamwakiriza urwagwa kandi agize ute amafanta. Rero mbere yo gutumira umuntu, ujye umanza umenye icyo ari cyo. Noneho numara kumenya icyo ari cyo, uzamenya n'icyo umwakiriza. Hato utazamwakiriza igihamanye n'imyemerere ye, ugasanga aracyanze, ukaba urasebye ako kanya. Rero njyewe, sindi umuterankunga, kandi sindi n'umujaji, nta kintu nshinzwe cyaha ashobora kugira ute kuzamura impano zanyu, kuko nabonye muzi gukina amakomedi n'amafilimi. Rero ubutaha nujya gutumira umuntu, mu cyo umutumiyemo ujye umanza umenye, ese n'icyo akunda cyangwa icyo yanga. Njye nabafasha mfite nabaha nyuma y'ibyo, gusa nabonye umutipe afite impano nawe afite impano. Ariko nyine ujye ugerageza kubaho nyine mu bintu byumvikana. Umpamagara iki ngaha basi mbwira ikintu. Anagabanya ibinyoma. Agabanya n'ibinyoma. Ariko ubwo bwo cyangwa ntise kumenya impamvu itumye ndahangaha hato. Neza ibyo byari ngombwa, ntibari no kumpamagara kuri fone mukabimbwira. Mwana byo bibaho mani bibaho. Ariko nyine ujye utekereza wimajine uvuga ati ntumiye umuntu gukora iki. Niho uzamutumirira ubukwe, ahati uvayo nabatirishije umwana kandi umujyanye mu kiriyo. Hari nawe umenye ubwenge kandi urakoze. Umenye ubwenge wawe. Kawibarize. Hari n'ibyo uba ukoze. Ibihe. Se buriya ndi bugutumye kujya. Ntuza Peter yamenye ibyanjye byose. Ntuza ni uguhakana ko atari kwa Yves uri n'iwawe. Ntuza ibyo wumva se. Ibyo se ndi wawe ugutumye. Ibihe si baba babo. Ibyo ndi wumva se. Kawubwire. Kumva se. Kumva se. N'undi muntu wese. Kumva. Kumva.
ibi ni ibikiyumva bankorera koko. Kubona nterinda akanyihakana. Mbuwaricaye nta kibazo afite. Guhangana n'ibibazo njyenyine. Ku nta kibazo. Ngiye gushaka uburyo. Hello? Oui. Meze neza. Niwe Ugrine? Yego, urinde ko nakumenye. Si ngombwa kumenya. Ahubwo ndagira ngo nkumenyeshe ko amaraso ya Debora ugomba kuyaryozwa. Ngo amaraso ya Debora? Ya Debora nyine. Debora se yabaye iki? Amaze kwiyahura kubera wiho. Nacyaje ngungu ngone. Ngo Debora yiyahura. Umva. Nite na jangu mume. Halo. Halo. Ngo Debora yiyahuye. Saba byiza yiyahuye mu gikamyo kikamumenera kayagatwe. Wagerageje gutuza. Ariko sister, natuzane kandi ndikwitwa umwicanyi. Ndabizi ufite agahinda, nanjye ndagafite. Yego nawe ufite uruhare rukomeye mu rupfu rwa Debora, ariko ntibivuze ko ariwe wamwishe. Uzi ko umusaza we yarahitanye ngo ngenishe mushikiwe. Ibyo ndabyumva. Yabivuganye agahinda. Ariko umujinya nushira azatuza. Gerageza wihangane rwose. Gusa muri iyi si twese niyo nzira. Papa wacu ntakiri. Ihangane rwose. Bikomeza kwibuza amahoro y'umutima. Ihangane, ihangane. Ikibabaje ni uko byose rira cyane ngo ni Green.
Makuru. Neza. Iyo barimo mushakira iki cyose ngoma. Se ko mana masa tarayangaye. Nani ndabona atari ubwambere ngo bonye. Mushakira mu hora save. Eni kare mu cyane. Se mu barebere. Nakoze. Hari gundo bantu tuziranye. Ntashyika. Hehe, sako ntago ndi kwibuka. Hanisi ndi kumva nahaze ariko agarukaje ngo Kogreni hano harangiye nani Hagurombaza Hago arombaza Kongo waruzi ngo wagiye kuri ntazamenye tuzero nahamenye Ariko Greni ko ibyanye nabo byarangiye nchaka hiki Koko kibyo wakoze ubizi Kwa hivyo nanura wakana kutani hindi. Mhmm, ndabi hakana pe. Ndani bisubizo bia mganga nago hivyo wanyi. Mhmm. Bila bisubizo na hivyo wanyi kuna gubja nyusi. Nago gubja kunyusi? Yisubira kwa mganga. Kwa mganga si kubeli chimi nye tumbona kwa minyereka kuhiti. Grini, ndavu zengo. Haguru kutari. Mhmm. Tangani fito kufuga na nawa shitani. Shitani ni uwi. Greni Haguruka utahe Bivi ndagiye ariko ningaruka Nzazana n'umugabo ukuruta ukurusha amategeko kandi kindi sinzagaruka ndi Greni warusanzwe Uzangira ute se Naho n'ikindi umeje kwihanganira yivi zarangira n'ubunda nyihakanye nka bwagirana ye kwifashisha abanyamategeko akindi
kumakuru yanyu se meza mute itumeza neza ntuma birapfira hehe se ngombwa kandi nubushize duhura nabona gurakanye uburenganzira bw'umuntu none se mbwira biri gupfira ubona biri gupfira hehe ko nakubwiye ko ntameze neza simeze neza bazabyenje ariko gene muri iminsi sinzi ikintu turimo turapfa kuko kugira nuko utagishaka no kunyikoza cyo umuntu abakubwira ntago wumva cyazawe nzi to give to nka aho uraho wasamye ngushe shira wabonye bihindura iki kari nzo cyabiga mu byatera umuntu cyako sinzi rwose muri iyi minsi umuntu abaye kubwire ntago wumva kiyaza wenzi to give to nka nyita sherisheri ubona iryo jambo ngo sheri cyahinduye igikari nzo hakuze n'ikindi byo nkomeje kumwihora byazarangira mbyariye hano nta bufasha yawe Quiero un año andado fin. Kugira ngo mfashe uyu munyu mvishirize. Ubwo rifuza ko wamfasha kubimwumvisha. Yego. Wampa nimero ye. Nimero ye urayizi? Yego. Wayimpa. Namo guhamagarira tukumva ikibazo afite. Nta kibazo. Yego. Turuka mu munani. Icyenda. Cumi. Mirongo ine na kabiri. Yego. Tanu kabiri. Yego. Niriwe. Ni Yves tuvugana. Ni Jose Titirere wa Rugunga. Umeze uteze? Wasimbuka ukaza hano ku ivuriro ko tugukeneye. Yego urakoze.
ngo araje. None se Eva uyu mupapuro amuze? Ndamuzi cyane. Sitwa Greenis? None se mwaba mwararyamanye? Twararyamanye ariko ntabwo nigeze mutera inda. Ati ndasa ninde ubikubajije kandi ko ntabyo mvuga? Impamvu ni uko amaze iminsi ankururukaho ngo sureho gatoya. Amaze iminsi ankururukaho ngo namuteye inda tujya kwa muganga, muganga Leponse aradusuzuma asanga nta nda atwite. Ponse? Ya muganga Leponse yaramusuzumye kandi akeka twarabikoze neza, nako yabikoze neza amusuzumye neza nta nda atwite. Nabikoze neza koko we nande? Muganga Leponse yamusuzumye neza ndabizi. None se kwari kuvuga ko atwite inda ye? Ashobora kuba yitwite ariko atari n'iyanjye. Ashobora kuba yaritwaye nyuma y'uko duhuye njye. Duhamagare muganga Leponse. Oya, muganga Leponse si ngombwa kumuhamagara, ibyangombwa birahari, impapuro zo kwa muganga zirahari. None se ko umukobwa avuga ko atwite katubwire muganga Leponse azatubwire ko twite? Niba muri busubire mukongera mukamupima bushyashya kibiraba rero mundebere muganga Leponse mumubwire ko mushaka. Narembye tujye muyobozi w'ibitaro. Ibyo uyu mukobwa ari kugushinja nibyo? Ko wamupimye ukagaragaza ko adatwite kandi atwite? Murakoze umuyobozi, gusa nyine ya ibyo uyu mukobwa arimo aravuga nibyo koko yaraje ndamupima. Gusa noneho ubwo nyine yaraje ndamupima, hanyuma nk'uko yabibabwiye kuko igisubizo nicyo nasanze atwite. Hanyuma kuki wagaragaje ko adatwite? Nyine umuyobozi uyu mugabo rwose niwe wari wansabye ko mukorera icyo kintu. Yari yampaye amafaranga nzo gutanga igisubizo cy'uko Green adatwite ariko yari atwite. Umuganga w'umunyamwuga ariko uyu mugabo niwe wari wancutse pe. Wowe kuki wabyemeza? Noneho kuki wabyemeye? Urusha ubwenge? Ariko wari wanyishyuye. Ntabwo se uhembwa? Ntabwo usanzwe uhembwa ku buryo baguhaye amafaranga ukava mu byabo? Ya guhembwa byo ndahembwa, ariko yari yanyishyuye kandi kuyanga amafaranga byarananiye. Dr. nawe nizeraga uzi ubona ibintu ukoze ibyo ari byo? Turiyambaza inzego z'umutekano. Ntabwo ibi byarangira gutyo. Ubundi sivuga ko adatwite ari kubiki? Ubu saa izi ngizi ni iki cyemeza ko inda atwite ari iyanjye? Kuba atwite ntibivuze ko inda ari iyanjye? Wenda yayitwaye inyuma. Iri kosa rirakomeye. Muyobozi ndasaba imbabazi kuko urabizi ko iri kosa ari ubwa mbere ndikoze. Nakwegeye nkwizeye nk'umuntu ufite uburambe mu kazi, ntabwo nari nzi ko ari wakora ibintu nk'ibi ngibi. Gusa ikintu mbonye cyo ni uko mugomba kubihanirwa. Ikintu mbonye cyo ni uko n'ubundi ikinyoma kitaramba. Gusa Green, naba naraguteye inda, nimba inda utwite umwana ari uwanjye nakura uzamurere neza kandi ujye umuzanira ansure, kuko nyuma y'ibi ngibi aho ngiye ntabwo ari heza. Uyu mugomba kubihanirwa rwose. Kandi uzamutoze kubaho mu kuri nta kinyoma, kuko icyo mbona cyo ni uko ikinyoma kitaramba. Rini, nasabye imbabazi nivuye inyuma. Ibi byose byabaye ndagusabye birangirira.
Greeny, even if you're not in me, see you. Subscribe, like, na share, ubundi ujye dukurikirana neza cyane.